Muri 2017 ngo waragiye waraje barakwangira ntiwatambuka nk'umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika uragarutse ariko 2017 inyuma yo kugenda waracecetse abanyarwanda bari bagushyigikiye bari bakuri inyuma ntabwo bakomeje kumenya ibikorwa byawe bya politiki aho ngahura bibarutse yego nyuma ya 2017 naracecetse uretse ko mvuye muri gereza navuze ko gato uragaragara nkaho uri rutoki umwe rukundo uhagarariye abagore icyo kintu ikigezeho aho ngaho wiyumva ute urakivuga iki koko sohagarariye abagore umunyetwarire se wagira ngo abo watanze mbere bari bujuje ibisabwa ntibabemera none ndibaza ngo uyu munsi kizere cyuko wumva noneho bari bubemera bagikura kuki ndagikura Executive Secretary na Deputy Executive Secretary nyakubahwa abanyamakuru partners bacu Madame Shima Diane wifuza kuba umukandida ku mwanya wa perezida tubahaye ikaze muri komisiyo y'igihugu y'amatora nkuko tumaze igihe twakira abifuza kuba abakandida ye kujya mu gikorwa nyirizina nkuko dusanzwe tubikora nkuko n'amategeko abiteganya turagenda dusoma ibisabwa nkuko amategeko abiteganya Madame Shima Diane mugende mudushyikiriza iyo byangombwa icya mbere ni ibaruwa itanga kandidatire mwirondoro amafoto abiri magufi y'amabara fotokopi ikarita ndangamuntu icyemezo cy'amavuko inyandiko y'umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu yari afite nagerageje kuvugana na n'inzego n'abasakarira iyi ni inyandiko yanyu inyandiko y'umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu yari afite ntabwo bagiye babinsobanurira neza nabajije komisiyo ibyo bizabitugezaho nta kibazo
icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko kitarengeje amezi atandatu. Ikimenyetso kimuranga gishyirwa ku rupapuro rw'itora. Ilisiti y'abantu nibura 600 bashyigikiye kandidatire. Icyemezo cy'uko yagaragaje umutungo we igihe umukandida ari mu bagomba kumenyekanisha. Bambwiye ko icyo gitandukanye. Inyandiko y'ukuri. Icyemezo cyerekana ko umukandida yaretse ubundi bwenegihugu. Icyemezo cya muganga gitanzwe n'umuganga wemewe. Ibyo utafite nonaha nta kibazo cya gihe kigenwa n'amategeko. Icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko. Nakoze nagira ngo menyeshe uwifuza kuba umukandida ku mwanya wa perezida Madamu Shima Diane. Igikorwa gikurikiyeho ubu ngubu nk'uko mubibona ni ukubara imikono y'abandi nibura 600 nk'uko amategeko abisaba, ariko ntabwo dukora isesengura ryabyo. Hanyuma ibindi bizakorwa muri cya gihe cyo gusuzuma byose. Uko twabisabye turasaba abari inyuma aho ngaho inyuma y'aba bakomiseri ko mwadufasha inyandiko z'umukandida ni uburenganzira bw'uko utagira uzifotora.
nkuko igikorwa gikurikiraho nicyo guha kopi usinya kuri kopi y'urutonde rw'ibisabwa mwatugejejeho ndetse tukabaha kopi natwe tugasigara na kopi muraza gushyiraho umukono natwe dushyireho umukono. Tugiye kubashyikiriza kubaha kopi ya ibyo mwatuzaniyemo kopi ndetse n'urutonde rw'ibyo mwaduhaye nk'uko nabisobanuye ibyo mudafite muzabizana mu gihe turimo gusuzuma kandidatire mbere y'uko dutangaza burundu. Twagira ngo tumenyeshe abari hano yuko igikorwa cyari giteranyirije hano tukirangije tukaba tubashimiye ubufatanye bwanyu na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora kandi tubifurije umunsi mwiza nakoze namwe kudusura. Inyubako nziza, imihanda myiza isuku mu gihugu ni ibyo gushimira kuko nabyo birakenewe ariko kandi uko twubatse ibintu ni nako tugomba kubaka abantu nk'uko nabivuze muri 2017. Rero programme politique yanjye iribanda kugira umunyarwanda wihagije mu biribwa ufite aho aba ufite aho ataha ushobora kohereza abana ku ishuri nta guhangayika kwinshi umutekano w'igifu n'imibereho mbere y'ibibindi byose muri 2017 waragiye waraje barakwangira ntiwatambuka nk'umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika uragarutse ariko 2017 nyuma yo kugenda waracecetse abanyarwanda bari bagushyigikiye bari bakuri inyuma ntabwo bakomeje kumenya ibikorwa byawe bya politiki aho ngaho urabikora. Yego, nyuma ya 2017 naracecetse uretse ko mvuye muri gereza navuze ho gato 2018 2019 ariko nyuma naceceka ariko ntibukurikiranaga ibibera mu gihugu ntabwo ubuntu akeneye kwirirwa avuga
ni byiza rimwe na rimwe guceceka gutuza ukareba uko ibintu bimeze ukabanza ukanaruhuka kugira ngo uzagarukane izindi mbaraga kuri wowe opposition mu Rwanda igaruke opposition mu Rwanda cyane kibazo nta gisubiza gutera ntabwo abwisanzure bwinshi buhari bwo kugira ngo umuntu ashobore kwinjira mu bikorwa bya politike bya opposition donc ntabwo biba byoroshye uretse ko ngereranyije na 2017 nshakisha imikono ukuntu byatugoye byari ibintu bigoye cyane ariko uyu mwaka nabonye ko nasanze ubuyobozi butarigeze bushyiramo inzitizi nyinshi yego nta bibazo byaburaga ariko ugereranyije na 2017 hari itandukaniro rero ndizera ko tuzakomeza ku ubuyobozi buzatera iyindi ntambwe yo kureka opposition igakora u Rwanda ni igihugu giteza imbere abagore haba mu nzego zitandukanye mu nteko ishinga amategeko ruza mu myanya y'imbere ariko kugeza uyu munsi uragaragara nk'aho uri rutoki umwe rukumbi uhagarariye abagore icyo kintu iyo kigezeho aho ngaho wiyumva ute urakivuga iki koko so uhagarariye abagore mpagarariye abanyarwanda ntabwo mpagarariye abagore gusa yego yego hari aho igihugu cyacu cyateje imbere abadamu abagore kandi ni byiza ariko ikibazo kiba iyo utari mu ishyaka rivuga rumwe n'ubutegetsi niho uburenganzira bwawe umudamu tes droits sont bafoués tes droits sont violés ubwo mu kinyarwanda navuga yuko uburenganzira bwawe butubahirizwa abakandida bigenga nuramutse ugiye kuri lisite y'abakandida bemewe mwumva nk'iki cyazashyirwamo imbaraga mu kuborohereza mu kwiyamamaza icyashyirwamo imbaraga nk'uko nabivuze ngereranyije na 2017 gushakisha imikono byari bigoye kurusha ubu ngubu uyu mwaka ntabwo ubuyobozi bwigeze budutambamira cyane nka mbere nka 2017 donc hari icyo kintu positif ko baturetse tugashakisha imikono nubwo ibibazo bitabuze aho bamwe bajyaga gusinyisha abantu banjye bajya gusinyisha bakabafotora ibintu nk'ibyo ariko urebye ugereranyije hari itandukaniro kandi ryiza so icyo navuga mu kwiyamamaza nizere ko kandidatire yanjye bazayemera kuko ibisabwa byose ndabyujuje uretse ikiriya bavuze oya bahari ya ibindi nabyo nzabizana muri iyi minsi biriya bibiri bavuze abantu bansabye basabaga 600 natanze 974 hafi 1000 so mfite icyizere ko kandidatire yanjye bazayemera ashobora kwiyamamaza kandi umuntu uko kwiyamamaza bikazagenda neza reka dutse barimo ntabasohotse igihore ariko n'ubushize ntabapfuye bari bari urumva nibyo batangaje ariko ubushize nari natanze abantu basabaga abantu 600 ntanga double abarenze double donc abarenze 1200 natanze benshi bashoboka ariko ndizera ko uyu mwaka hazagaragara itandukaniro kandidatire yanjye bakayemera wagira ngo abo watanze mbere bari bujuje ibisabwa ntibabemera none ndibaza ngo uyu munsi icyizere cy'uko wumva noneho bari bubemere bagikura ku kintu ndagikura ko
mu gushaka imikono nkuko nabivuze imbogamizi twahuye nazo muri 2017 aho abantu bakurikiranwa bari bampagariye bashakisha imikono ari abansinyiye donc byari ibintu bitoroshye bikaze ngerera bwarahungabanijwe nagiye mbivugaho 2017 yabagiye bahura n'ibibazo ariko ubu ngubu ndizera ko ibikurikira bizaba byiza umugore umwe rukumbi ku mwanya w'umukandida w'umukuru w'igihugu gahara babashomeri kuri ubu ngubu urubyiruko rw'abashomeri ubaza ni iki njyewe ndavuga muri urubyiruko muri rusange ariko wenda n'abakobwa ikintu navuga nuko uretse n'urubyiruko n'abantu muri rusange leta yacu yareka abantu bagakora kuko hari imbogamizi nyinshi ku muntu ushaka kwikorera yaba ari umuntu ukora ibintu biciriritse ibyo twita ko biciriritse yaba ari undi muntu uringaniye cyangwa uri hejuru hari ikibazo cyo cy'imbogamizi ku bantu bashaka kwikorera cyane cyane ugasanga nk'abanyamahanga baza gukora mu gihugu cyacu baraborohereza kurusha abanyarwanda icyo rero ni ikibazo ubundi abanyarwanda bagombye kugira priority donc numva ko imbaraga bashyira mu korohereza abanyamahanga arizo bagombye gushyira mu korohereza abene gihugu b'abanyarwanda ngo bakore mu bwisanzure bisobanurire ku kirango cyabo cya politique twabonye itangazo bari kumbwira ko iminota yarangiye bisobanurire mu minota umwe kugira kirango cyabo cya politique umunota umwe kirango cya politique ni ego ni kagoma oya ego yandi mumbabarire komeza usobanure mumbabarire yego donc kundu ku hari umurongo nubwo ntari umukristo cyane ntabwo navuga ndo umukristo ariko nemera imana nemera amaro ya nemera imana nkundo hari umurongo ningeze kumva bavuga muri bibiliya ikintu igo igikomeza ku sinzi no muze ikomeza kuzamuka niba nibuka neza ikomeza kuzamuka ntigicika intege nakunze ikintu kandi kagenda yihuta hari ikintu by the criva nakunze karakteristike za ego ya murakoze na chan hasha